mikino iriya mwita ngo ni Jeux Olympiques, ino mikino ya Olympique. Ariko ubwo bafunguzaga cyangwa se batangizaga ku mugaragaro rino rushanwa, bagakora ibirori byo gufungura ino mikino ku mugaragaro, habaye igikorwa giteye isoni na n'uyu munsi wa none cyakomeje gutuma yaba abayobozi yaba ibyamamare by'umwihariko miliyari z'abakristo batuye isi bose bari mu gahinda, bumiwe bavuga ati iriya ntago yari cyari igikorwa cy'umuhango wo gutaha ku mugaragaro cyangwa se wo gutangiza ino mikino ya Jeux Olympiques, ahubwo yari gahunda yo kugira ngo basebye ijambo Kristo, basebye ubukristo muri rusange, cyane ko twabonye ko ubu ngubu ibintu ntabwo bigikorwa mu bwihisho. Mbere Satani yasaga nk'uri gukora mu bwihisho, ibintu bye akabikora mu bwihisho, ubu bisa nk'aho ibintu bye bari kubigaragaza ku karubanda. Iyi mikino ya Jeux Olympiques umuhango wayitangije ni umuhango wari umeze nk'aho ari ukurwanya ubukristo muri rusange, gusebya izina rya Kristo, ndetse by'umwihariko abakristo bose kuri rusange bari ku isi, kubagaragaza ko nta gaciro bafite. Ikindi wari umuhango waranzwemo kugaragaza ibintu by'abatinganyi gusa, wabonaga ari nk'ubutinganyi gusa bwimirijwe imbere no gusebya izina rya Yesu Kristo. Ndetse hanagaragaye ya farashi ivugwa mu byahishuwe. Byagenze gute rero n'ejo bundi ubwo ino mikino ya Jeux Olympiques yatangiraga? Reka turebere hamwe bimwe mu byayiranze byakomeje gutuma abantu bose bahaguruka bakavuga ati ibintu ntabwo ari byo. Ibuka gukora subscribe, narakubwiye ngo mu isegonda rimwe gusa waba ukozemo ibintu bibiri: gukanda kuri subscribe ndetse no gukanda kuri like. Nimba uzi ko uri umukristo urebe ino video mpaka irangiye, kuko twajwemo. Uyu munsi wa none ubu tuvugana, icyitwa umukristo wese ahari ku isi yababajwe n'ikirori cyabaye n'umugenzo wabaye wo gutangiza imikino ya Jeux Olympiques, by'umwihariko nanjye ndimo n'abandi bakristo tubihuriyeho hirya no hino ku isi bitwa ngo ni abakristo. Ubundi bivugwa ko ino mikino ni umukino mpuzamahanga, cyangwa se abakinnyi baturuka mu bihugu hirya no hino bakaza guhatana, nyine bahatanira iriya midari n'ibihembo bigiye bitandukanye muri iriya mikino ya Olympique. Ubundi iki ni igikorwa kiba twakigeranye nk'ari igikombe cy'isi, kiba gikurikiwe n'abantu benshi kandi cyahurijwemo n'ibihugu byinshi cyane, ariko haba hagiye harimo imikino itandukanye. Igikombe cy'isi cyo mu football gusa, hano haba harimo imikino igiye inyuranyuranye. Nanone ikindi kintu cyaje kuba ni uko abantu bose, isi yose muri rusange, abayobozi ibihugu byose n'abashoramari baba barashima amafaranga yabo n'abamazaga, baba bazi ko iki gikorwa ari igikorwa cyo kugaragaza ubumwe bw'isi. Isi yose bimeze nk'iyahuriye hamwe. Siporo buriya ifite ukuntu ihuza isi igahurira hamwe, nicyo kintu kiba gihari, no gukomeza gushyigikira esprit ya siporo. Kugira ngo murabizi ko siporo ari ikintu cyunga abantu nyine ukabona ko bishimye. Nicyo ngicyo tuba no abantu baba sportifu baba bari guhatana, bikanongera gutera ishyaka isi yose muri rusange ko icyo warwanira cyangwa se wahatanira wakigeraho, yaba muri siporo, mbega tukiyumvamo umwuka wo guhatanira intego zacu. Nicyo gisobanuro ubundi cy'imikino ya Jeux Olympiques. Ariko twatunguwe twese kubona ubwo uno mugenzi wo gutangiza kino gikorwa wabaga ibyamamare byose byari byamanutse byo ku isi, abakire bose bo ku isi, abayobozi banyuranye bose bo ku isi bakomeye bari bitabiriye kino kirori. Ariko ikintu cyaje kugaragara, wari umunsi nyuma y'iki kirori aho isi yose yemeye kuvuga ngo ntabwo twari tuzi ko umunsi twari tuzi ko ari uwo kunga isi, n'umunsi wo kwishima, ari umunsi wo gusuzugura abakristo no kubasebya no gutuka izina rya Yesu, ndetse no kwamamaza ubutinganyi gusa. Icyo cyaharanzwe, ndetse n'indi migenzo ya Satani aho hagiye hasingirizwa ibigirwamana byagiye bisingizwa muri uyu mugenzo. Ibyo nibyo tugiye gukomeza tureba. Igikorwa cya mbere babanje gukora muri uyu mugenzo cyagaragaje ko basuzuguye ubukristo ndetse banabusuzugura cyane. Igikorwa cya mbere bakoze, babanje kwigana ifoto twita ngo ni igaburo ryera. Ubundi igaburo ryera ni ikintu twese abakristo twubaha cyane. Bagiye bagufatira abagore benshi cyane, nibyo bari barateguye. Ibirori nk'ibi ngibi bafite abantu bahawe amafaranga menshi, babyorganiza akantu ku kandi. Mu boroganije bino birori n'uburyo ibintu bizakorerwamo, abazakora performance baziyereka abantu, bazadususurutsa. Igikorwa cya mbere cyagaragaje ko gisuzugura ubukristo, nubwo bafataga abagore benshi, harimo umwe wambaye ikanzu y'ubururu usa nk'ubyibushye, bakamera nk'aho bavuguruje ya foto yashushanyijwe na Da Vinci ya Last Supper. Ngira ngo iyi foto murayizi mwese, abakristo mwese. Iyi ni igishushanyo cyashushanyijwe na Leonardo da Vinci, mbega gisa nk'ikigaragara. Ubundi iyi foto bayita muri Last Supper, cyangwa se igaburo rya nyuma, rya gaburo Yesu yasangiye n'abigishwa be. Noneho igaburo ryera bo bagiye bararifata, barizanamo abagore n'abandi bantu b'abatinganyi, bahagarara aho ngaho ku meza, barangije babitesha agaciro ibyerekeranye n'igaburo rya gikristo twese twizihiza, twita ngo ni igaburo ryera cyangwa se igaburo rya nyuma.
ubundi impamvu bano bantu baba babikoze cyangwa se impamvu ubona ko bino bintu hari imyuka iri satanike bibyihishe inyuma, kugira ngo mbere na mbere, ubwo ni icyambere turagenda ku bintu byose bakoreye muri uyu mugenzo, kugira ngo ubone abantu basuzuguye igaburo ryera, bazana abantu baritobereho, bakora ibintu by'ubutinganyi, bameze nk'aho nyine rya gaburo ryera twebwe cyangwa se ya shusho tuzi y'igaburo ryera Yesu ari kumwe n'intumwa ze, biriya bintu biteshejwe agaciro babisuzuguye. Umuntu usuzugura igaburo ryera aba asuzuguye umusingi w'ubukristo, kuko Yesu Kristo ubwe ajya gupfa, iryo gaburo ryera Yesu Kristo ajya gupfa, ijoro ryabanjirije yari yibanje gusangira n'intumwa ze, asangira n'intumwa ze, ari nabwo yababwiraga ati uyu bintu mujye mubikora munyibuka. Niwo munsi ubundi Yesu yanatubwiye ahanini ngo tujye tubikora tumwibuka. Ziriya za Noheli tuserebura ni iminsi n'ubundi iyo babaze neza bakubwira ati menya atari cyo gihe Yesu yavukiye, wenda ibyo tuzagira igihe cyabyo, nta nubwo yigeze atubwira ngo tuzaserebura isabukuru ye. Yesu umunsi ubundi yatwibwira yavuze ngo ibi mujye muhora mubikora munyibuka. Ni wa munsi ubundi yasangiraga n'abigishwa b'igaburo rya nyuma, babwira ati aya ni amaraso yanjye agiye kubamenerwa, uyu ni umubiri wanjye. Ibyo byose murabyibuka, ni ikintu nawe ubwe yakoze avuga ati iki kintu muzajya muhora mugikora, kugira ngo kibe nk'urwibutso kibibutsa nyine ko nabapfiriye. Urumva gusuzugura ikintu Yesu ubwe yatwisabiye bakagitesha agaciro mu mikino ya Olympique, bakoze ikosa rikomeye cyane, basuzuguye umusingi w'ubukristo bwacu, kuko twebwe igaburo ryera turifata nk'igikorwa kidasanzwe kitwibutsa amaraso Yesu yamenetse ndetse n'umubiri we yatanze, kugira ngo uyu munsi wa none tube tubasha kuba twabona agakiza. Bari babizi, baba babikoze babizi, bavuga ati ushaka kwataka ubukristo butesha agaciro, reka dukubite ku misingi cyangwa se ku bintu by'ingenzi abakristo bashingiraho bubaha cyane. Icyo kintu cya mbere babanje gusuzugura. Ubundi rino gaburo ryera Yesu ajya kurisangira n'intumwa ze, ni akantu yakoze yitondeye. Ikintu cyose cyariranzwe muri iryo gaburo ryera cyari gifite ubusobanuro bukomeye cyane, cyane ko uyu munsi wa none turifata nk'inkingi ya mwamba mu bukristo bwacu n'agakiza kacu, kuko ngo nibwo Yesu nyuma yaje kwicwa bukeye bwaho, arapfa arazuka kugira ngo twebwe tubone agakiza. Rero kuba batatse icyo kintu, bari bazi ibyo bakora. Mu ijoro ryo gutangiza imikino ya Olympique, abakristo miliyari zituye isi, ubwo bari bicaye ku mateleviziyo yabo, abandi bakurikiye kuri interineti bafite amatelefone yabo, bababajwe bose, baterwa agahinda no kubona imikino tuba twumva ko igiye kunga isi. Ikintu cya mbere kigaragayemo ako kanya ari ugusuzugura ubukristo n'inkingi ya mwamba y'ubukristo yose bakayitesha agaciro. Icyo kintu cyabaje miliyari z'abakristo batuye isi. Ntabwo ari aho byarangiriye, muri iyo migenzo hakomereje kugaragara ibindi bikorwa ubona ko birimo amadayimoni abyihishe inyuma, ndetse n'izindi gahunda za satani bakomeje kugenda bagaragaza, cyangwa se by'umwihariko za antikristo. Ibyo bikimara kuba, umugabo nyiri X cyangwa se rura rubuga rwahoze rwitwa Twitter bamwita Elon Musk, umugabo nawe utagira ipfana, yahise aza ku rukuta rwe rwa Twitter arandika ngo kano ni agasuzuguro gakabije cyane ku bakristo bose aho bari ku isi. Ayo ni amagambo Elon Musk yahise yiyandikira akimara kubona ibyo bintu bibaye, yahise avuga ati aka ni agasuzuguro gakabije gakorewe abakristo bose muri rusange. Ikindi kintu bongeyeho kandi kuri iryo gaburo ryera, ukurikije aboroganije kino gitaramo bubasha kubisobanura, kuri iyo meza bari bameze nk'aho bari kumwaza igaburo ryera ryacu batesha agaciro ubukristo. Hari hariho umugabo wambaye imbuto mu mutwe, ufite ubwanwa bwenda gusa nk'umuhondo, wambaye n'izindi mbuto mu gatuza, wisize amabara ameze kuriya. Abateguye igitaramo bavuga ko ikigirwamana cyitwa Dionysus ari cyo kintu uriya mugabo yarahagarariye kuri iyo meza cyangwa se kuri iryo gaburo ryera, kugira ngo ukuntu twateshejwe agaciro. Ikigirwamana bita Dionysus, uwo mugabo yari ameze nk'aho yambaye nkacyo, yishushanyije nkacyo, n'abateguye ibirori bakavuga turiya muntu twari twashyize ku meza imeze nk'ishushanya igaburo ryera bari kuripfobya. Ni ikigirwamana bita Dionysus, ni ikigirwamana cy'Abagiriki. Icyo kigirwamana ubundi cy'Abagiriki ni ikigirwamana bita ngo ni ikigirwamana cy'uburumbuke cyangwa se cy'ubusambanyi. Icyo kigirwamana iyo bizihizaga umunsi wacyo, habaga ubusambanyi buhambaye cyane bw'ingeri zose. Icyo ni ikigirwamana nanone bizihizaga mu cyiciro Dionysus, ni ikigirwamana bizihizaga iminsi yacyo basinda. Ni ikigirwamana bita ngo ni ikigirwamana cy'ibisazi, mbega abantu bitwara nk'abasazi nk'aho uzavuyeho, mbega uwo munsi wabaga umeze nk'ubusazi, ukaba wazana n'umugore we akaryamana n'undi musore asanzaho, hakabakora bose zidasanzwe nyine. Nicyo kigirwamana uwo mugabo yarahagarariye kuri iyo meza bita Dionysus, ikigirwamana cya nyamabara ubundi ugereranyije n'ibindi bigirwamana byo mu Bugiriki. Ndetse nanone ni ikigirwamana bitaga ngo ni ikigirwamana ngo kibakorera inzoga cyangwa se kiryoshya inzoga zabo, kibafasha cyabaremye inzoga mbega, ndetse bakagifata nk'ikigirwamana gitanga uburumbuke, yaba mu mbuto, imirima n'ibiki, ndetse n'ibyerekeranye n'ubugeni muri rusange. Ariko by'umwihariko ni ikigirwamana cyazaga mu birori by'ubusambanyi, kikaba ikigirwamana cy'ibisazi. Ndetse
ntizize yabaga ari imigenzo abantu bose bari kwitwara nk'abasazi. Ibyo bintu ukaba wumva icyo bisobanuye. Gufata imeza y'igaburo ryera ugashyiraho ngo ikigirwamana bita Dionysus gihagarariye ibyo bintu, uri kumva ko ibintu byose bari gukora babizi. Ibyo ni ibintu byasobanuwe nanone n'abateguye bino birori, bavuga turiya muntu kuko wari wambaye kuriya twasize ariya amarangi yarahagarariye ikigirwamana Dionysus, niyo shusho yacyo. Hagari abandi bantu babyimajiniye bo hanze ngo babitekereze, ni aba organizers bakoze ibintu byose babyivugiye. Urumva ko batakiri kubihisha, ntabwo bari gushaka kubihisha, bari kugaragaza aho bahagaze n'aho isi igomba kugana. Ubundi ngo iyi mikino ya Jeux Olympiques ni imikino ibahuriyemo ibihugu biturutse hirya no hino, ku buryo ngo biba bigomba kuba ari umugenzo ugomba kuba mbega cyangwa se icyo kirori kiba kigomba kugaragaza kubahana hagati y'ibihugu. Hari abasilamu, hari abakristu, hari abasenga za Buddha zabo n'ibiki byose, ngo bari umunsi wo guhuza ibihugu bigashyira hamwe bakizihirwa n'imikino, ariko bakanubaha imico ya buri muntu. Ariko bahise bafata umunsi wo kwamaza ubutinganyi n'umunsi wo kwamagana ubukristo no kumera nk'aho ubukristo babusuzuguye nta gaciro bufite mu isi. Ikindi nanone bagiye bagufatira umugore, bari bameze nk'abari kwizihiza ngo umwamikazi wa nyuma w'Ubufaransa Marie Antoinette, uriya wa mbere yuko habaho iriya revolution y'Abafaransa, uwa nyuma nako niwe mwami wayoboye ahita aba iriya revolution y'Abafaransa n'iki mwamikazi mubabarire umwamikazi wa ruri Marie Antoinette. Barangije bafata umugore araza akora performance. Uwo mugore nta mutwe yari afite, umutwe yari awufite mu ntoki, umutwe akaba ari uririmba, igihimba cye gihagaze nta mutwe gifite, yambaye imyenda y'umutuku. Mbega ubona ko ari imigenzo ya Satani n'ubundi bakomeje gushimangira muri iki kirori. Bityo abantu bose bavuga ati ibintu by'imikino nk'ibi ngibi ni ibintu abana baba bari kureba, abantu bakuru baba bari kureba, imyizerere itandukanye, kuvuga ngo uzanye abantu bacitse imitwe cyangwa se umuntu udafite umutwe ufite mu ntoki yambaye ibintu by'umutuku ameze nk'ikigeni, byo biba bishatse gufasha iki abantu bakurikiye ibintu by'imikino mbega bashaka kwinezeza cyangwa se bafite imyizerere itandukanye. Iki ni igikorwa kitari icyo kuvuga ngo ni icy'abantu runaka, ni icy'isi muri rusange. Uba ushatse kugaragaza iki? Bageze kuri iki kintu cyo kumera nk'aho bari kuvuga kuri Marie Antoinette cyangwa se performance yabaye umuntu afite umutwe mu ntoki, ababyeyi bose bakomeje kuvuga ngo abana banjye baraye barota nabi kubera babonye umugore udafite umutwe ari kuririmba. Urabizi abana bareba ibintu bakarara babirota, abandi bantu twifitiye imitima yoroshye natwe bikadutera ubwoba, mbega ukabona ko bameze nk'aho baba bari mu bintu byo gusingiza Sekibi, kandi bakabikora ku karubanda hahandi kuri isi yose ibireba. Aribyo bavuga ngo Antikristo naza muzamubona ku karubanda kuri podium y'isi yose, kuri ya stage nyine isi yose izabimubona. Ari abantu benshi bakomeza bakavuga ati ese Antikristo atangiye no gutegurirwa inzira ku karubanda, ku buryo imigenzo ye n'ibikorwa nka biriya nyine birwanya ubukristo dukomeza kubibona ku karubanda kuri ya podium y'isi, aho miliyari z'isi zose ziba zihanze amaso. Igikorwa nk'iki ngiki cyahuje isi cyane cyane muri imikino ya Olympique, bakahita baboneraho akanya ko kwamamaza ubutumwa bwabo. Dukomeze turebe n'ikindi gikorwa cyahabereye giteye ubwoba. Gusa nanone mbere yuko dukomeza, nimba abantu nk'aba ngaba batangiye gusa nk'abapfobya ubukristo, ndaje ko dukomeza kwereka n'ibindi bintu byinshi byagiye bihabera n'indi bintu bikorwa bagiye bakora kandi byose biba byateguwe. Reka mbere yuko dukomeza tubanze turi muri Bibiliya, muri Yohana wa mbere 4:1 kugeza kuri 3, n'ahantu handitse ngo nyine bigenda bivuga n'umurongo umanuka, muraza kuyisomera ngo hazaza abavuga butumwa b'ibinyoma nyine benshi, nuko umurongo ukomeza ugenda umanuka, ndetse hakaza kugeraho naho nshaka ko mwumva bavuga ngo buri mwuka wose cyangwa se buri muntu wese wemera ko Yesu yaje nyine yambaye umubiri wacu akaza muri iyi si, uwo mwuka nuturutse ku Mana. Atari ku mwuka wose utemera ko Yesu yaje ku isi yacu akambara umubiri wacu, uwo mwuka nuvuye kuri Antikristo. Ndetse uwo Antikristo mwumvishe kazaza, mbabwira ko ubu ngubu yamaze no kugera mu isi. Ibyo bintu byanditse muri Bibiliya, ati umwuka wa Antikristo mwumvishe ko Antikristo azaza, atari ko nyine wamaze no kugera mu isi. Antikristo n'ubundi umwuka we wamaze kugera mu isi, baba bavuga ko ibintu byose n'ubundi ari umwuka wa Antikristo wo kumutegurira, kuko ikintu cyose kimeze nk'ikirwanya ngo Yesu Kristo n'ubundi nicyo Antikristo n'ubundi mu magambo arambuye nyine ikirwanya Yesu Kristo. Ikindi ukwiye kumenya, iyi si yacu turimo uyu munsi wa none ni isi yemera Imana, ntabwo ari isi itemera Imana. Isi yose turimo twese abari mu isi twemera Imana bitewe n'Imana ushaka kwemera, ariko ni isi irwanya izina Yesu Kristo. Ibyo by'ukica ubizi, ntabwo bino bintu uzabona babikoze kuri idini ya Isilamu cyangwa ubone babikoze ngo kuri ba bantu basenga Buddha bafite ya myemerere yabo muri Aziya n'abandi n'indi myemerere yose hirya no hino ku isi. Ubu ngubu abaye ari nk'idini ya Isilamu bakozeho bino bintu, bayikozeho bino bintu, Ubufaransa bwabaye nk'amateka cyangwa se habaye ikindi kintu gitandukanye n'iriya mikino sinzi ko yakomeza.
imwaza Kristo cyangwa se imusebya nyine, yemera Imana ariko idashaka kumwemera Kristo, kuko bazi ko nyine kwemera Kristo hari icyo bisobanuye kinini cyane. None hari undi mugabo witwa ngo Jack Shields waje ashyira kuri Twitter yandikaho ngo ese iki kintu kimeze nk'urupfu cyangwa se urupfu rutwaye ifarasi ya Pale Horse rusobanuye iki? Ya farasi imeze nk'umwijima ariko irimo umucyo none w'urumuri, ryabara ry'urumuri. Ati harya ino farasi isobanuye iki? Iyi farasi yavuzwe muri Bibiliya rero nayo byagaragaye, reka nze nyibasobanure. Ni ishusho y'urupfu rutwaye ifarasi ya Pale iri mu byahishuwe, ariho ngira ngo uzurebe uko bino bintu byose baba bakoze bifite icyo bisobanuye. Ubundi byatangira none ubona haza ino farasi, urabona ni farasi y'umwijima ariko irimo amabara y'urumuri nyine ruri kwaka, aribyo bita ngo ni Pale Horse. Ubona ko iriya farasi iri kuza itwawe n'urupfu. Mu mikino ya Olympique haje ifarasi ivugwa mu byahishuwe itwawe n'urupfu. Iyo farasi mu byahishuwe ivugwa ngo iki? Ibyo ngira ngo turebere hano, ngira ngo muri kuyibona iyo farasi. Ibyo ngibyo birahita bitujyana mu byahishuwe 6 kugeza ku 8, ariho nyine ubona ngo abasoma Bibiliya y'Icyongereza n'ubundi bo murabibona hano imbere yanyu. Iriya farasi yo bavuga ko ngo ni Pale Horse, ariko mu Kinyarwanda iriya farasi n'ubundi ariyo yagaragaye kuri uriya itwawe n'urupfu yagaragaye mu mikino ya Jeux Olympique. Mu Kinyarwanda ririya bara rya bo barivuga ngo bavuga ngo nuko ngiye kubona mbona ifarasi y'igitare igajutse Pale Horse, ariko nyine ubwo mwayibonye na hariya nyine. Ati ni ifarasi y'igitare igajutse kandi uyicayeho yitwa Rupfu, aribyo mwabonye mu mikino ya Jeux Olympique, bohereje ifarasi itwawe n'urupfu kandi kuzimu aramukurikira. Icyo kintu ngiriya farasi ngo yaramanutse ngo wari uyicayeho yari Rupfu kandi kuzimu aramukurikira, nuko bahabwa ubutware bwa 1/4 cy'isi ngo bakicishe inkota n'inzara n'urupfu n'ibikoko byo mu isi. Ibintu ngira ngo twagiye tubiganira mu buhanuzi buteye ubwoba buvugwa muri Bibiliya ko hari igihe kizagera abarenga miliyari, tuvuge bibaye uyu munsi wa none, uyu munsi turi kuvugana, kuko nabibakoreye mu mibare, kuko nabibabwiye mu mibare. Icyo gihe baravugaga ngo icyo gihe nk'uko tubisomye hano baravuga ngo iyo farasi izaza yicayeho urupfu ikurikirwe n'ukuzimu, bahabwa ububasha bwo kwica 1/4 cy'abatuye isi. Bazabicisha inkota, babicisha inzara n'urupfu n'izindi nyamaswa zo mu isi. Aribyo bakubwira ngo icyo gihe 1/4 uyu munsi wa none bibaye uyu munsi, miliyari zigera muri 2 zahita zipfa z'abatuye isi, cyangwa se 1.2 gutyo zahita zipfa. Ibyo bintu ngo bizaba, ariko ngo abahanga mu byo kwanariza ibyanditswe bakavuga ko icyo gihe urwo rupfu ruzaza ntabwo ari urupfu ruzaza ku ifarasi ngo murubone gutyo, ni nk'ikimenyetso nyine kiruhagarariye. Ariko ni handi muzajya kubona mukabona abatuye isi bari kwicwa n'inzara bagapfa cyane, bapfuye ari benshi cyane, abandi bakaraswa cyangwa se bakicwa, abandi bakicwa n'ibirwara by'ibyorezo musigaye mukorerwa, baza bagafata bakabatera cyangwa se mukumva ngo ni inkingo kandi wenda arizo zigiye kubarangiza, ku buryo abantu benshi igihe bazapfira rimwe. Aribyo hano benshi babonye bakavuga ngo iriya farasi ivugwa mu byahishuwe ya Pale n'ubundi ni ukuvuga ngo ihagarariye bya bindi byanditswe mu byahishuwe, bameze nk'aho bari guserebura ko Rupfu na kuzimu bazahabwa ububasha bakaza bakica 1/4 cy'abatuye isi. Ibyo ari byo binezeza Satani, ibyo nibyo byari biri mu mugenzo wakagombye kwitwa ko ari umugenzo wo kunga isi, wo guserebura, wo kumva ko tugomba gukangurira yaba abana bacu yaba twebwe kugira ishyaka muri siporo, cyangwa se muri siporo ni nziza kugira ishyaka ugashaka gukina utsinde, ariko no mu buzima busanzwe ugendeye kuri ayo mahame yo muri siporo nyine, hamwe ubushaka guhatana ucengane ukire ku ntego zawe mu buzima busanzwe. Urumva ubundi nibwo busobanuro bw'iriya mikino isi yose bigomba kubifite mu mutwe, ntabwo ari aho byagarukiye gusa. Ngira ngo iby'ifarasi murabyibonera murabyumvishisha namwe muri kuriramo ibyanyu. Reka tujye no ku kindi kintu bakoze abantu bakumirwa. Ikindi cyahagaragaye ni iyi video cyangwa se ino foto yafashwe, ubona hari umugabo wicaye mu bwato yambaye yifutse ku isura, wagira ngo ntiwamenya icyo ari cyo, ishura itagaragara, ameze nk'umuntu uri kwihisha. Iruhande rwe hari utwana dutatu tumeze nk'aho uwo muntu yaraje kudutwara mu bwato ngo twambutse tujyana. Abantu benshi hano bahise bashaka kubihuza, kugira ngo mwagiye mwumva ikirwa cyajyanwagaho abana bari abayobozi bakomeye, ibyamamare bikomeye, abakiri bakomeye ku isi, bakajya gusambanyiriza utwana, yaba tw'uduhungu n'utwana tw'udukobwa dutonya tw'imyaka 7, 6, 5, utwana dutonya. Ikirwa cya Jeffrey Epstein, ibyo mwarabibonye arabibasobanurira. Abantu benshi bakomeje kuvuga ati se biriya bintu byaba bishatse gusobanura ko gufata ubwato n'abana bagahagarara ku ruhande ubu batware, byari bishatse kugaragaza ko bagishyigikiye
bashyigikiye ko abana bakomeza bakajyanwa ku kigo. ngira ngo muri interview twabonye ya Satani yakoranye n'umunyamakuru cyangwa se isa nk'iyihagarariye, Satani yagaragazaga ko imipango ye hafi ya yose iri kugenda igerwaho neza nk'uko yayipanze, ariko avuga ati gahunda ya nyuma nsigaje gushyiramo imbaraga abantu kandi nayo mbona bazayubaka neza bakayumva neza, ni ugushora utwana dutonya mu busambanyi no gusambanya utwana duto ku buryo umwana w'imyaka 5, 6, 7 ibyo bintu. Gusa Satani niyo gahunda ubundi niyo ajede yindi mushishikaje muraje inshinga, kandi akomeza avuga ko ibyo bintu n'ubundi umugenzi we uri kugenda ujya mu bikorwa mwagiye mu bikorwa. Abantu nyine bakomeje kubaza ati iyi foto ubundi isobanuye iki, bino byashaka kugaragaza iki, ikintu cyifutse mu maso kimeze nk'ikije gutwara abana mu bwato byari bisobanuye iki. Wibutse bano bantu bakora bategura ino mikino ya Olympique cyangwa se umugenzo cyangwa se ikirori cyahuje isi yose muri rusange, ntabwo ari bya bindi twebwe tubyuka mu gitondo tukavuga ngo ntumiye abacama ngo muze tunywe, nari naguze ngo izi ngizi ngo nimba usanze zidahari ngo urapfa gutuma n'ibindi, mbega bikamera nk'ari ibintu bitunguranye. Ntabwo ari uko nguko igikorwa nk'iki ngiki gitegurwa. Ngira ngo mwabonye ku munsi wo kwibohora, reka mbeho urugero, umunsi wo kwibohora urutsiko ni ikintu bategura, kigategurirwa bije, kigategurirwa abantu bagomba kugikurikirana ku buryo umusirikare natera intambwe mugenzi we atera indi bagahindukirira rimwe, nta kosa na rimwe riri buze kubamo. Ni ibintu baba bateguye neza, ukuntu gahunda iri buze gukurikirana, ukuntu perezida ari buze kwinjira, ukuntu amajambo ari buze guhererekana, ni imigenzo ikorwa byateguwe neza. Nyine n'ibintu biba ari binini. Noneho cyangwa se uzarebe nk'iyo nko mu kwa kane iyo turi kwibuka abacu, kiba ari igikorwa nyine tugomba kubaha kandi cyateguwe neza ku murongo ku buryo kitagomba kugaragaramo agakosa kari kose. Ibyo bintu murabyumva nyine. N'igikombe cy'isi niko bigenda. Noneho ibaze nanone iyi mikino ya Jeux Olympique nacyo ni igikorwa kinini cyane. Hari timu y'abantu benshi cyane, amagana n'amagana, baba barahawe bije b'abahanga b'inzobere batarinjije. Icyo kintu kibuke bize neza, bafite amakuru yose, babanza bagategura ngo tuzabanza iki, icyo kirori kizarangwamo ibi n'ibi, hakurikira ibi, ku buryo buri move yose wabonye, buri kantu kose wabonye kakozwe muri iriya mikino ya Jeux Olympique ni akantu baba barateguye mbere bakakaganiraho, bakagira abandi bayobozi bandi baza bakagasinya ati kano ni ngombwa cyangwa kano tugakuremo. Bivuze ngo ibi ntabwo ari ibintu biba byahuriranye, ni abantu babyutse mu gitondo ngo bafate ifarasi ivuga mu byahishuwe ngo iki gifarasi nacyo nikijye mu kiruke, abana nibahagarara iruhande rw'ubwato, nimutegure imeza yenda kumera nk'igaburo rya Yesu Kristo Last Supper, mu bipfobye mushyiro n'ikigirwamana kijyanye n'ubusazi n'ubusambanyi n'ubusinzi byose, ngo mugishyire kuri iyo meza y'igaburo rya Yesu Kristo. Ntabwo ari ibintu biba byakozwe n'abasizi, ibi ni ibintu bitegurwa n'abahanga bagenda babara buri kantu kose, ahubwo ko kagomba kugenda neza kubera gahunda yabo baba barimo. Ibyo byose bikimara kuba nanone Elon Musk yongeye agaruka ku rukuta rwe rwa Instagram, nagomba rwa Instagram, rwa Twitter cyangwa se yitwa ngo ni X mu ijoro ryahise, nibwo noneho yabyanditse. Elon Musk yongeye aravuga ngo biraza gusaba ko abantu bagira umutima ukomeye cyangwa se bagahagarara ku kintu cya nyacyo kinyuze mu mucyo, bakagihagararaho abantu bafite umutima ukomeye bakarwanirira ikintu cya nyacyo kandi kinyuze mu mucyo, mbega bakarwanirira icyo twakwita nko gukiranuka. Ati naho ubundi ubukristo burarimbutse karabaye. Ayo ni amagambo yavuzwe n'umukino ukomeye ku isi, uvuga mu bagira uruhare rukomeye mu byemezo bifatwa ku isi. Yivugiye ati nihatagira abantu bakomeye bafite imitima ikomeye bagira icyo bakora ngo bahagarare ku kintu kizima cya nyacyo, ubukristo burarimbutse burundu. Niyo magambo Elon Musk yavuze. Ubwo nakubwiye ntabwo bano bantu barwanya ngo ni abantu batemera Imana, icyo badashaka ntabwo bashaka uburyozi na Kristo. Ubukristo barashaka burimbuka burundu. Rimbura ubukristo uzi icyo bisobanuye se? Kristo ubwo nyine iwo bahanganye n'inde antikristo, kugira ngo azamane ayobore neza ibintu biri ku murongo. Kirwanya Kristo cyose nk'uko Bibiliya bivuga muri Yohana twabibonye, ikitemera Kristo aba ari umwuka wa antikristo. Uri kubibona bari kurwanya ubukristo. Ndetse Elon Musk ntabwo yagarukiyeho gusa, yahise postinga na video nanone ya Donald Trump. Donald Trump buriya biragoye ko ameze nk'umuntu wikoresha ku giti cye cyangwa se umuntu utagendera mu murongo w'abandi. Binagoye nkeka ko bizagorana ko wakongera kumubona yayoboye, sinzi ko bishoboka nako. Uno mugabo Donald Trump bahise bongera postinga video ya Elon Musk hasi ameze nk'uri gushimangira ibyo yari avuze. Video Trump yigeze kuvugamo avuga ngo njyewe ntabwo nshyigikiye, mbega agaragaza ko adashyigikiye abihinduza ibitsina, abana abagore bakaba abagabo, adashyigikiye ubutinganyi muri rusange, cyane cyane ubwigishwa mu mashuri y'abana, kuko biriya bihugu byo hanze
usigaye usanga mu mashuri abanza muri karasi yamanitsemo ibyapa by'ubutinganyi bakangurira abana kwimenya bakirekura bakamenya ko ushobora no gukundana n'umuhungu mugenzi wawe bari kubibwira utwana duto mu gihe twari twiga no guteretana n'umukobwa ahubwo wabikubitirwaga kandi uri na mukuru uvuga ati noneho bo bari kubyereka abana batonya babwira ati ubutinganyi ni sawa. Trump akomeza avuga ati ibyo byose ngiye simbishyigikiye. Mbega ubona ko uvuga ati nta shuri na rimwe nzatera inkunga nzaha n'igiceri mu gihe cyose kigendera kuri izo gahunda. Ndetse asoza iyo video anavuga ati uwo ni Donald Trump anavuga ati ikindi ngomba gukura abagabo mu mikino y'abagore kuko uyu munsi wa none usanga muri iyi mikino ya Olympique ugasanga nk'abagore nk'imikino y'abagore basiganwa n'amaguru cyangwa se basimbuka ibyo bakora byose ugasanga hari ikigabo nkanjye gikomeye cyirukanse gifite ibipfundiko cy'ibibaraga cyaje kwihinduza igitsina bagenda bagahindura igitsina bakagira umugore ubundi nanjye ngomba nagiye mu bagore nkagenza nkiruka mu bagore. Trump akavuga ati ibyo ntabwo ari byo uwo muntu aba ari umugabo uje mu mikino y'abagore kugira ngo abibe abakiri umugabo. Ni ari byo Trump rero batemeranya nawe cyane izo gahunda zabo ntabwo abazemera. Iyo video nayo Elon Musk yongera posting. Minisitiri w'Ubutaliyani byamubabaje cyane nawe aza ku rubuga rwe aravuga ngo ntabwo nari nzi ko ibi bintu twashimo amafaranga tugatera inkunga tugashyigikira n'amakipe yacu barimo ari ibintu nka biriya byo kugira ngo basebye ubukristo muri rusange. Urabizi Abataliyani bari abakristo cyane kiliziya ibiki byose ubona babaye cyane avuga ati ibintu ntabwo ari byo. Mu gihe ukuriye abateguye bino birori we akomeza agaragaza ko rwose ibintu byagenze nk'uko babishakaga ndetse anavuga ati tugomba gutuma abantu bose batwibonamo yaba ari abatinganyi yaba ari abemera ubukristo n'abatemera ubukristo ibyo byose bakagombye kutwibonamo nta kibazo twebwe tubibonamo na kimwe. Gusa umunsi wa none tuvugana isi yose irahangayitse bahangayikishijwe n'ibintu babonye muri iyi mikino Olympique. Umuhungu wa Donald Trump mukuru we yitangarije nawe ku rubuga rwe rwa Twitter avuga ati ibi bintu birababaje cyane ati kera twebwe tukiri abana twarebaga imikino ya Olympique ugasanga tugiye kuyireba twishimye tubona abantu bidagadura tugakora natwe ari icyo biri budufashe n'ababyeyi bakabitwereka ari icyo biri budufashe. Ariko uyu munsi wa none ni ibintu umuntu akwiye kujyahisha umwana we kugira ngo atigiramo n'imico mibi. Biga ni ibintu bimeze nk'ibiri kwangiza isi muri rusange. Muri make aho isi iri kugana iteye ubwoba cyane nimba mu mikino iyi ngiyi hagaragazwa ibintu nk'ibi. Nanone ibyo ngibyo neza nubireba neza urabibona mu gitabo cya Petero wa 2:3 handitse ngo mu minsi yanyu n'amagambo cyangwa se uwo murongo wo dutangira avuga ngo mubanze kumenya iki yuko mu minsi y'imperuka hazaza abakobanyi bakobana. Ariko ibyo bintu nuramo kubyumvishije neza abakobanyi bakobana ntabwo ari umuntu uzaza bimwe by'abana dukobana cyangwa by'abana bacu twakobanaga tukiri bato ashaje ubona umwana ari kuza ari kugukoba ngo winyariye ngo wigize gutya ntabwo ari abo bakobanyi bibiri bivuga. Niyo mpamvu muri Petero wa 2:3 tuvuga ngo mubanze kumenya iki yuko mu minsi y'imperuka hazaza abakobanyi bakobana. Abakobanyi bakobana n'abandi ni babandi nyine bakoba imyemerere yacu n'imyizerere yacu nk'abakristo kuriya barayi bafashe inkingi yacu ya mwamba mu byerekeranye n'ubukristo ariyo gahoro rya nyuma Yesu yasangiye n'intumwa ze abibutsa ko bagomba kujya bakora umugenzo bamwibuka bagafata uwo mugenzo bakawukoba bakawumokinga neza bakikoreramo ibindi byabo bakazanamo ibigirwamana n'ubundi bintu nk'ibyo biriya nibyo bakobanyi rero Bibiliya yavuga ibintu nk'ibyo ku buryo imyizerere yawe wemera baza bakayikoba bakayigira ubusa imbere yawe. Ibyo ngibyo bigahita bikwereka ko Bibiliya yari bivuze ko tuzaba turi mu minsi y'imperuka nubona abantu batangiye gukoba imyizerere yawe. Ikindi yakomeza kuvuga ngo ikindi abatuye isi bazaba bakurikiza irari ryabo. Impamvu nanone uno murongo tugiye kwifashisha nuko uyu munsi wa none abantu bose ubona ko ntacyo bibabwiye birabyaraye bibaye benshi yewe n'abakristo pe. Kubera iki? Urumva ni ibintu bigaragaza ikigirwamana gishyigikiye ubusambanyi abantu bambaye ubusa. Harimo umugabo wagaragaye kuri iyo meza yambaye ubusa babyita gute mu kinyarwanda cyiyubashye udusabo tw'intanga twe twasohotse hanze turi kugaragara ku buryo abantu ikigo gicuruza interinete ihambaye cyane muri Amerika gifite icyicaro muri Mississippi bo bahise banavuga ati dukuyemo publicity yacu kuhamamaza bihenze muzongere kutwamamaza ku mateleviziyo amwaza ubukristo agaragaza ibikorwa by'ubushizi bw'isoni. Baza umugabo yarahagaze kuri iriya meza ariko inyuma iyo last supper cyangwa se iriya meza nababwiraga bari gukora ubukristo bwacu udusabo tw'intangaza turi hanze. Urumva icyo kintu byari ibintu biteye isoni cyane binababaje ku buryo bahise bakora publicity yabo. Ariko abandi benshi bidafite icyo bibwiye ni bya bintu dusomye muri Petero wa 2 bivuga ngo abantu bazaba
irari ryabo. Abenshi bari kuvuga ati n'ubundi se ko ibyahagaragaye birimo ibintu by'utuntu tw'irari, ubusambanyi, ibyo bibanezeza, nyine abantu bijyanira n'irari ryabo bataha bavuga ngo hahiye nta kindi bitayeho, kuko abantu mu minsi ya nyuma bazaba barerera mu irari ryabo batanariza ngo bavuge ngo ese kuki bashyizemo bino bintu bagaragaje ibintu nk'ibi ngibi. Nuramuka urebye imigenzo ubundi kera yajyaga ikorwa, ugasubira mu myaka ya za 2009 kumanuka kera cyangwa 2010 kumanuka, ukareba 2014 byonyine iriya mikino ya Olympique, ukareba imigenzo yaho icyo gihe ukuntu yari yateguwe, ubonaga ko ari ibintu byiyubashye biri classe, wazana umwana akareba n'umuntu mukuru akareba akabona ko bimuhesheje icyubahiro n'Imana ubwayo bikayihesha icyubahiro. Ariko uyu munsi ubona ibyo turi kubona birahabanye cyane. Reka mbibutse gukora subscribe, ubwo ndabizi harimo n'abandi babatekereza ngo rukiye yabaye imburamukoro ntakibona icyo akora, asigaye yirirwa asibishaga amacano, ibintu nk'ibyo, bya bintu nyine by'isi bidafite umumaro tuzasiga. Reka ariko umwanya nawo dufite, umwanya munini mujye mwizerana, ahubwo twirebere ku ijambo, turebe ibintu byazadufasha nyuma y'ubu buzima. Bakababwire ngo naje mu kanya dukomeze n'ibindi biganiro, ubu nagarutse ibiganiro byinshi ku bwinshi. Ikindi mukomeze mugerageze turebe ko twakora